Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifame TV. Reka twizere ko muri hose mumeze neza, kandi n'abatameze neza turabasabira kugira ngo barusheho kumera neza. Rubavu, umuntu umwe yaguye mu mpanuka y'imodoka. Mukomeze mudushyigikire mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha. Dayihatsu yari ipakiye inyanya ivuye mu murenge wa Rugerera yerekeza mu mujyi wa Gisenyi, yacitse feri igonga urukuta rw'ibitaro bya Gisenyi. Umwe mu bantu babiri bari bayirimo ahita yitaba Imana. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi, Tuyishime Jean Bosco, yemeje aya makuru, asaba abashoferi kujya bitondera aho imodoka yaguye kuko hakunze kubera impanuka zitandukanye. Ati impanuka yabaye muri iki gitondo saa 12 ubwo yinjiraga mu mujyi icika feri, abari bayirimo umwe ahita yitaba Imana mu gihe undi ari kwitabwaho n'abaganga. Ndashima polisi y'igihugu ishami rishinzwe gukumira inkongi kuko bahise batabara, nabo bakuye aba bantu mu modoka. Aho iyi mpanuka yabereye muri Gashyantare uyu mwaka, hari ikamyo ifite plaque yo muri Tanzania yahakoreye impanuka ko yagonze urukuta rw'ibitaro bya Gisenyi ihitana abantu babiri. Birababaje cyane, uyu muntu witaye Imana imwakire mu bayo, kandi abashoferi bakwiye kwitondera aha hantu kuko hakunze kugaragara impanuka zitandukanye. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha.